tuyigarutse mbega weekendi manzanye na hano muri iki gihugu cyacu nahandi nasanze service nziza zijyanye n'ibikoresho byiza kandi bigezweho yaba mu gufata amafoto amashusho graphic design ndetse n'abakoresha drone usibye muri Innostar Studio. Mu cyumweru gishize twaribazaga tuti ese bene azabona abantu ubuse byarabaye yagaragaye yishimira ibimubayeho ati thank you my god thank you today and I thank you tomorrow ariko ni byinshi biba byabereye mu marido y'ibyo muba mwagiyemo mutabamuzi ni nayo mpamvu kuri iyi mihanda biba byagiye bihacaracara ubundi ko tukaza tubigaruka abafana nibo babitangije bati kamera ariko kamera ari he ubwo mujye ari kubaza pamera hanze naho byari byakomeye harire gigi ndaye nacyo ndenza pamera yagize icyo bivugaho ibi byamubayeho muri beka arena ubwo abantu bamuhamagaraga ati namwe ndabakunda cyane hagataho mu gihe bamwe bifuzaga ibi urashaka kubona the best ukabifotoreza ukifotoza ukabuhobera witwate urumushaka the best reka ndemo gushakira urumva ko kwa the best byari umunezero reka twambuke vuba vuba tuze kugaruka muri icyo gitaramo ariko tugiye mu gihugu cya Uganda ku muhanzi Kiss Daniel unategerejwe no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ku itariki ya 13 kanama 2022 ubwo azaba yitabiriye igitaramo cya THF Festival 2022 yari mu gihugu cya Uganda yishimiwe ku buryo budasanzwe yewe banamushimira kuba yarateruye umukobwa wabonaga ko asa nk'uwambaye imyenda migufi abigenza uku ubati wagize neza reka tunyarukire mu gihugu cya Tanzania niho yagombaga gukurikizaho yageze akanga kuririmba ngo yibagiwe igikapu cye cy'imyenda mu gihugu cya Uganda yewe ibi abikora mu gihe hari abishyuye ameza y'ibihumbi bitanu by'amadolari abafana barababara batangira gutera stage ari kuririmbiraho amacupa bamwe batese birarangirira ku gicamutsi cyo kuri uyu munsi polisi musanga kuri hoteli ye imuta muri yo Kizana you going for it you going for it you cause the damage to this country you must go for it I beg for this ibye byakomeye uko byakomeye ni nako byakomeye hagati yabateguye igitaramo cyari cyatumiwemo The Ben na Kenniso bari gupfiki rero Kenniso ku mugoroba w'ejo nibwo yasohoye itangazo avuga ko agasuzuguro no kutishyurwa ari byo byatumye ataririmba mu gitaramo cya The Ben cyabaye ku itariki ya 6/2022 muri iri tangazo uyu muhanzi yashyize hanze yatangaje ko ashengurwa no kuba amezi agiye kuba abiri Bruce Nor wari wateguye ibitaramo nka Chop Life ataramwishyura ndetse no kuba David Bayingana n'abandi bateguye igitaramo cya The Ben baranze kumwishyura nk'uko amasezerano abiteganya byahise bibi bibazo reka dusubize amaso inyuma mu bamubonye muri arena bari biteze ko agiye kuririmba nyuma yo kumubura amakuru ajya hanze ngo yagize ati ngo mukumara kuyibura
ngo arababwira ati ntabwo nge ndirimba nibiba biri kuri iyi mihanda nta kuri kwabyo kurungu ubukurajya hanze gusa muri ritangazo haraho yavuze David Bayingana agira ati ngo haraho yamubwiye ngo go baririmbe cyangwa babireke ngo ni na yamamvu nawe yabigenderere nkuko ngo ukunereye kukagozi ko guhambiriza umunera kungata yo kwikoreza bifu zitangira kuba bifu koko bamwe bati ngo uyu mugabo yarame mu cyatuma narya show nari guhabwa na Kenisol post nazo zitangira kuba nyinshi zigaruka kuri ibi ngibi Ikeni yavuze hamwe n'abahanzi bagenzi be abanyamakuru batandukanye yewe bitangaza makuru birandika abandi bahanzi barandika bati twebwe twaje gusanga ibindi bitutabivamo niyo mpamvu twahagaritse no kuririmba ba Ish Kevin nuko Juno wati muvandimwe Ken ubu nawe bagiye kukugira ishyamba menya ari nibi ngibi Ariel Ways yaririmbye agira ati They play with the Virgo girl, but they don't know it's illegal. Legal, it's illegal until you own your ego now. Kiri chona zinga na wabuze mesh maguimba mazi. Aha, takuwa tamazi, na kabimbogo nembogo now. Kenja na china na nyena, uwa musurebje na vya kusinya. We made them drop their ego, baby, that's how we go. Aha, yewewe. Bamwe bati, ngibi fibi nini, vive mu gacin, we niki wabivugaho ra. Sujibona se neje yaje mu America abantu bapfira hanze ku mihanda kandi hayiti uzi hayiti yawuze ifite ibyo mu 250 hayiti yawuze hayiti yawuze mugiye first lady yigeze kugira ati ubuhanzi ni kimwe mu bikorwa twese nk'abantu dukeneye kandi tunakoresha mu buzima bwa buri munsi ibyishimo rero tugira iyo twumva dusoma tureba cyangwa se dukoresha bihangano bahanze byakwiye kujyana nuko tubafata kandi nuko tunabafasha ubuse David Bayingana arashinjwa ko amakosa no gusuzugura bahanze cyangwa Juno na Kenisol bababeshye niki wabivugaho igo bo mu magambo make nihuse umuhanzi uhesha agaciro epa urabizi ko uguze inkweto y'ibihumbi 200 ntabwo ingana n'inkweto y'ibihumbi 20 so turabizi ko twese uzurukweto rwaguhenze rumara n'igihe kirekire so turabizi ko umuhanzi uhesheje agaciro agaca amafaranga menshi ariko agakora ibintu byiza amara igihe kirekire n'izina rye rikaguma ahantu ku rwego rwiza bari umuntu bacu barimo baragwa mu mutego batazi sometimes ugasanga nta manager bafite nta team bafite bakorana ukazajya kumenya ibyo bintu ari uko ubaye nka Kenisol urugero Kenisol naramwigishije ndamuzi twaranaganiriye nyuma y'ibintu byamubayeho nsanga kumwitirira inzoga barabeshya n'ibintu ba creatines just kugira ngo icyo twakwita big fishes ziri mu industry zibe za sibanganya ibimenyetso mbibutsa ngo kuri imihanda mba ndi kumwe na InnoStar Studio your image our focus Niye wabasanga ku bindi bisobanuro amagara cyangwa katwarikira kuri WhatsApp 0790182263 ushobora gucisha ubutumwa bwawe kuri website yacu ariyo www.innostarstudio.com ni na na imihanda twayigarutsemo nyaboneka mwibuka gukora subscribe aho munsi like share na comments n'ukuri kw'Imana turabakeneye kugira ngo nabandi bakomeze bamenye aho bisigaye bibera amazina yanjye ni Hirwa Redemptus nawe ku munsi uwejo